Ubwo hinyuze amakuru Winsheta. ava muri APR. Winanshora, winshora uvuga ngo navuguruje generale, nawe wimubeshyera. Oya, nanjye iyo niyo nkuru, mpamvu ayo namubeshyeye. mavideo yavuze n'ayo mafoto ya, ntabwo mvuga ko ari wowe. Ayo mavideo yavuze n'amafoto wenda ntiyongeyemo icyatumye bahanwa, kuko kigomba kuba gihari icyabateye gusohoka. Kuko none se namwe muri abantu bakuru, si abasazi ngo none se ubu wambwira, urabona turi ahangaha, twaje muri RB hafi yawe, uretse gatoya wenda bakaba bati: "Rugaju, mbere ya saa 6 nimwemerewe kuva hano muri Nyabihu." Uko biri kose mpavuye nkajya i Musanze, hari ikinjyanye i Musanze, ntibyumvikana ra? Hari icyankura Aha, hano no, kikanjyana i Musanze. Uretse gatoya. Hari icyanjyana. Nyine reka Icyo rero. Reka nkunganire kuri iyo ngingo. Icyo bajyanwe Utanze urugero n'iki? nyine, uretse ariko se tuza tuganire. Iryo perereza bajyanwe Tuza n'iki? tuganire. Uravuze ngo mvuye ahangaha nkajya i Nyabihu. Twaza twifuriza isabukuru nziza boss wacu Divi. Akubwiye ngo ntabwo byemewe kuva ahangaha turi mbere y'uyu munsi, wowe ukarenga ukagenda, uba wishe amabwiriza, ntuba uyishe? Ubu yishe, ariko hari Oya, rekera. icyakujyanye. Rekera. Nitaye ku cyakujyanye. None se nagenda Oya, nte? uretse. Nitaye ku cyakujyanye i Musanze, wishe amabwiriza, ntiwayishe? Oya, banza wumve. Oya, nsubiza uti yego Oya, cyangwa mu oya. iperereza, Ruvuyanga, nk'umuntu Oya. wabaye umusirikare, twumvikane. Oya, Oya, twumvikane nawe. Bansubize icyo. Oya. Bansubize icyo ngicyo, noneho nkubwire impamvu. Sinabihakanye, nakwemereye. Wishe amabwiriza? Yego, aba yapfuye. Aha wayishe rero. Yego, Uretse aba gatoya. yapfuye. Uretse gatoya. Wihita unjyana ku cyo wagiye gukora. Niyo makuru Uretse. nyine, niyo abantu bashaka kumenya. Uretse None turakigeraho. se naba mbabwiye Ruga, ayo iki? turayageraho. Nababwiye Oya, n'iki bagiye ibyo gukora. turabigeraho. Inkuru ni ukumenya Ibyo ngo ni iki turabigeraho. cyanjyanye. Wewe nyihutisha. Aha, Nijye mu hangeze kiganiro, banza unyobere kunyobora Hangeze. ikiganiro, sibyo? Ngiye kwihutisha mu makuru. Wiyihutisha mu makuru. Turi mu makuru. Ni njyewe urimo kujyana amakuru uko agenda. Aha. Sibyo? Ibyo byawe ndi bubigereho. Ariko wintarutse, tubanze turebe Gitera. Nabyemeye, ibyo ndabyemera. Abakinnyi basohotse camp. Yego, ni n'ikosa. Niba wemera ko ari ikosa rero, ikosa rigira ikiri hano, sibyo? Tutitaye ngo bari bajyanywe n'iki, mbere na mbere Kuki bakoze amakosa. tutacyitaho? Icyo nicyo kibazo mfite, ko turi abanyamakuru. Ntukitaho bihindura iki? Kuko urumva Bihindura iberi ikosa iberi ukuri. Iberi iberi, oya Ruvuya, tugende Reka tujyane neza. gutya. Tujyane neza. Niba icyo kintu bagiye gukora, Dufashe Rugaju, abantu nawe kumva. cyaba kinahari, Noneho mva abantu nkubwire wowe, bakimenye. niba ushaka gufasha abantu kumva, sobanura icyo bari bagiye gukora. Ariko wimera nk'uri kubidefanda, reka Ntabwo tuganire. mbidefanda, njye ndimo natanga Wewe wimera amakuru. nk'uri kubidefanda. Ndimo natanga Njye ndi amakuru. kujya mu mwanya w'uyu muturage, aribaza ngo ok, gusohoka barasohotse. Niyo ukora iperereza ugatanga n'amakuru, Axel, hagomba no kuza kumenya ngo ok, ko bakoze ikosa, ese iryo kosa bakoze ryo gusohoka, basohotse gute? Kuko bagomba no kubabaza ngo mwasohotse mugiye. Bishoboka ko wenda bari banagiye wenda no mu bintu biri ngombwa, nk'umuntu wenda afite nk'impamvu yumvikana, ukamaze se Axel, ko bari bababwiye ngo ntimugere i Musanze, wagiye i Musanze gukora iki? Gusa wenda inkuru ya Ruvuyanga niyo simbihakana, njye navuze nti wenda ishobora kuba hari ikindi wenda nanjye ntasi, ariko icyo ngicyo bamwe bakavuga ko, bamwe sinjye simbizi, ngo wenda ngo harimo ngo wenda ibindi byabajyanye. Reka tuzakomeza kubibakurikiranira icyabasohoye, ariko namwe muri bakuru. Ah, ndabona Ntiwagera akadeba nta kari kintu gihari. kabaryoheye. Ahubwo Ariko Ruvuyanga Dawuda ngo ashobora kuza. Icyo twasorezaho kuri iyi nkuru, ni ibiki bikurikira nyine, kuba bari bagiye kumara ukwezi mu gihano. Uyu munsi akanama ka discipline k'ikipe y'Ingabo karaterana. Babafatira imyanzuro. Babereke ibyo bizibiti navuze Axel ari busobanure ngo muri military term wamusabye, babereke ibyo bimenyetso, babereke n'amakosa bakoze ko batababeshyera. Sibyo? Noneho kubera ko na APR yasabwe imbabazi, APR iraderibera. Ariko amahirwe menshi n'icyumvizo twakuye ku muyobozi wa APR ni uko bashobora kubabarirwa. Ah, byarangiye. Apo. Byarangiye, abo bagarutse. Déjà ariko uko unanabyumva ibyo byanirangije. Biranumvikana. Abakora match Ubwabyo ya derby twese barahari. turabizi ko bakoze Kuri ikosa. Stade Amahoro. Ubwabyo turabizi twese ko bakoze ikosa. Icya kabiri, nabo kuba barasabye imbabazi ni uko bemera ko iryo kosa barikoze. Cyane. N'ibyo bimenyetso by'icyo bakoze bari buze kwerekwa cyangwa se no kubwirwa bagiye kuderibera, banajya kubabwira ko byari amakosa, nabo bagomba kuba babizi banabyemera kuko babisabiye imbabazi. Rero kuva perezida cyangwa se, okay, ni chairman avuga ati. Perezida ni Tadeyo, undi ni wa Rayon chairman. Sport ni chairman. Nibyo. Kuba ubwabyo yababwiye nimugoroba ati aba bavandimwe baraza kubabarirwa 100%, bababariwe. Ahubwo twavuga ngo kuri Rayon Sport, kuko ariyo match iri imbere, ubwo APR igize indi renfort ikomeye cyane. Ariko ujya kwibaza, Bari Ruga, babonye ko n'umutoza abirekaramiye. Bababariwe iminsi 30 bari bahawe itarangiye, cyangwa nyuma y'uko iminsi 30 irangiye Oya, nibwo basabye barababarirwa imbabazi. bakagaruka? Oya, basabye imbabazi, nicyo cyiza, urumva? Iyo usabye imbabazi reka Hari igihe ibintu bigabanuka. APR yarizeho iminsi 30 kugira ngo ikore iperereza, ariko barabibona ko bakosheje, bagira umutima woroshye, baraza basaba imbabazi imbere. Iyo usabye imbabazi rero no kugabanya ibihano byabaho. Ariko hari ikintu Axel yavuze, hari n'ukuntu ushobora kureba situation urimo ukavuga ati reba, nganyije na Kiyovu 0-0, natsinze Gicumbi bigoranye, Mukura nayitsinze bigoranye. Kandi umutoza yarabirekaramye muri press conference, Yarabivuze pe. aravuga ati Nyuma mu ya match bintu ya biri Kiyovu. kungora, Match ya yego, Kiyovu. hari abakinnyi b'ingenzi ikipe yacu ibura. Abagaruka ba Memel Dao bavunitse, wowe ntako yamugarura nyine yaravunitse. Agaruka kuri aba ba Lamine Ba ndetse na ba Dawuda. No kuri Sorry, Ouattara, no no, kuri Ouattara. Sorry, Sheikh Jibril Ouattara. Yavuze Sheikh Jibril Ouattara, ntabwo ari Lamine Ba. Na Memel Avuga Dao. na Memel Dao, avuga na Mamadou Sy, avuga n'uyu Dawuda twavugaga. Aba rero APR bifiteho contrôle kuko niyo yabahagaritse. Urumva nk'ubigaruye Dawuda agakina na Sekiganda muri médiane, niyo bahita bashyiramo Ruboneka, urumva ko médiane yabo yabikomeye kurushaho kuko abo ngabo bameze neza. Ikindi wabonye ko uruhande rwa APR, surtout muri wing zabo, hari rumwe rukora, hari urundi rutaryana rwose, ubona bahindagura. Urwa Barafinda ubona rugerageza gukora, ariko urundi ntirukora. Rero wabonye ko muri pre-season umutoza yakomezaga n'ubundi kugenda akoresha umusore witwa Mamadou Sy ku ruhande, yatakana na mugenzi we Togwi. Togwi, cyangwa se akaba yabanzamo Togwi, byamunanira akazanamo Mamadou Sy yasimbuye. Ku mpamvu rero z'uko ku itariki 8 z'ukwa 11 bafite match ikomeye ya Rayon Sport, wa mugani wa Axel, no kubagarura mbere y'igihe kugira ngo bifashishwe byaba ari byiza cyane. Igishimishije muri byo, tutagiye muri rya kosa Ruvuyanga yatubwiye, tuzashakira icyabaye mu gihe kiri imbere. Avuga ati reka turirekere aho ngaho, ariko namwe muraryumva nyine. Bariya abahungu icyiza ni uko bemera ko barikoze. Ubwo umuntu wakoze ikosa akaryemera, kumubabara njye numva ntabwo ari bibi. Ariko icyaba kiba, Axel, ni uko icyo kintu bakoze baba baragikoze, barangiza kugikora nyuma y'uko babihaniwe ntibabicikeho, bagakomeza kubikora. Kuko nka Dawudi, ikosa bavuga bakoze ngo n'ubundi ajya arikora. Kandi ni bimwe mu bintu binaniza abakinnyi, binababuza gutanga umusaruro 100%. Ni za engagement twavuga ku munsi Umukinnyi aba akeneye kuruhuka. Impamvu bakubwira ngo izo mbibi za hoteli wizirenga ni uko baba bagira ngo aho hantu nyine ube muri concentration, mu mwuka wa match, ntujya no mu birangaza by'isi birangaje abasore. Wenda byatuma n'umubiri unanirwa. Namwe muri abantu bakuru mwishakishiriza nuko. Ubwo wenda nka APR nta zindi mvune wenda ifite zirenzeho uretse abo bakinnyi twe tugarutseho ba Izo Dao mvune na ya ba APR Ouattara. ubundi nizo yangaga. Izo mvune nyine. Urakavunika nka Memel Dao, ariko uzi kwivuna mufite match, ni ibintu bibi cyane. Gutakaza Nibyo APR umukinnyi. yanga. Ubwo rero rwose ikintu abafana ba APR bakomera amashyi badukurikiye n'abari hano ni uko abakinnyi byanga bikunda 90% baragaruka kandi vuba. Bari buze kugaruka, niyo makuru ahari. Akanama kayobowe na Liyetona Colonel Jean Paul Ruhorahoza, karimo na retired Colonel Mugisha, karimo ndetse na security officer wa APR Kayitare. Isaha n'isaha uyu munsi karaterana, imyanzuro bitarenze uyu munsi irasohoka. Ariko haraza kuvamo ikintu cyiza cyane. Ubwo APR nyine irimo irikomereza ijya i Rubavu kureba ko yakura atatu mbere yuko yitegura derby. Iyi derby izaba iteye ubwoba kuko APR izaba ibura abakinnyi. Rutsiro Inkuru ko dusorezaho niyo Rutsiro ko Ouattara. yakaniye. Rutsiro. Rutsiro yakaniye cyane, iravuga ati APR ntabwo iva hano ku Kivu. Turaza kujyamo mu isaha ya gatatu, turabijyamo. Irabirya byihoreye. Iriya nabonye kuri murere irya tatu, irabirya ntacyo yakora iriya. Yamanuye intwari ikomeye cyane. Dusoreze kuri Ouattara. Erega Ouattara yafashwe muri CECAFA. Abantu barabyibuka. Bivugwa ko ari malariya. Kari malariya. Ariko ariko atariyo. Ouattara atariyo, wari umuriro. Ka malariya nk'aka kanjye. Urumva noneho umuriro ngo ukagenda uzamuka, urumva noneho ubuyobozi bwa kuvamo APR iki? bwa Dar es Salaam bwabona umuriro uzamuka kandi malariya nyine batayibona, buhitamo kumwohereza i Kigali kuri military hospital. So. Uburwayi bwa Watara, afande yavuze yuko niwe wenyine wabwitangariza. Oya, Watara ararwaye ngo Kuko mu bijyanye birasobanutse. na terime za Aracyafite uburwayi. kiganga, Mu ngo magambo nta make muntu aracyarwaye. wemerewe burya kuvuga uburwayi bw'umuntu. Uburwayi Nta muntu wemerewe. Ubu nkawe wowe ntabwo nemerewe kujya kuri radiyo ngo mvuge ngo urwaye, ngo ibi Mu gihe n'ibi se n'ibi wabibonye ari indwara isanzwe, nta Oya, kibazo. burya ngo iyo yivugiye ngo Aya. ararwaye biba bihagije. Eh? Abantu Iyo uvuze bakamenya umuntu ko umuntu arwaye biba arwaye. bihagije. Ahubwo wowe icyo urwaye ushobora kukimbwira kiguturutsemo. Oya, none si Burayi ntibajya bavuga Mohamed Salah ntakina match ko yagize flu? Rega ni ntabwo agiye Mbappe kubyemera. ntakina ko yagize fièvre? Oya, reka nereko nawe nk'umuntu mukuru, bitewe urumva Oya, indwara wayivuga. Oya. Si indwara, si ibanga. Oya, Indwara se bitewe. ni icyaha? Hari indwara Oya. zitavugwa se ku mpamvu wenda z'umutekano Genda yizi ugomba wenda kuba hari. sinayivuga kuko Cyane. fande yabibujije. Cyane. Ariko Oya, hari indwara Burayi barabivuga, iyo umuntu arwaye bavuga indwara arwaye, ni ibintu Ntabwo ari bisanzwe. zose, Rugaju. Ntabwo Hari ari indwara zose. zitavugwa Cyokora hari cyane indwara cyane. ziba ari ibanga. Zigomba kuba privé. Ntabwo ari zose. Hari indwara Ntabwo ari zigomba zose. kuba ibanga bitewe n'iyo ari yo. Reka Ubwo niyo rero Watara tuyishyire muri Watara izi. ararwaye. Watara ararwaye. Ariko namubonye yataye Ariko- twahuriye Kicukiro hano ku kiraro hano ku bahazi. Watara ngo yashaka gutangira imyitozo, Yarananutse abaganga pe. baramubuza, bavuga ati buretse. Hanyuma Ariko ntabwo Ariko ntabwo azatsinda. kuri Rayon ukuntu namubonye ntabwo yakina. Ruvuyanga- Kuri Rayon buriya yaba Oya, yabonetse. ntabwo Oya, yakina. ntabwo ahari. Ku munani ntabwo Ni ukuvuga ngo yaboneka. Watara na Paul babibagirwe. Kandi nibo bakinnyi buriya beza babiri APR yari ifite muri iyi saison kurusha abandi. Ruvuyanga, Yego. aba ba jene bari ahangaha, imbeho ku isa n'iyabishe. Bakonje. Turashyushye mu kanya.